Nyakubahwa uzwi ku mazina ya DJ General Benda, uvuka tariki 11 z'ukwa munani, nk'umubyinnyi wabigize umwuga. Yabyinnye mu ndirimbo nyinshi cyane nka Celebra ya Bruce Melody ndetse na Forever ya Yverry hamwe n'izindi nyinshi cyane. Nta nubwo ari umubyinnyi gusa, ahubwo hashize iminsi mike atangaje ko agiye kujya kuba umwe muri ba bantu bahuza indirimbo mu buryo butandukanye bazwi nk'aba DJ, akaba kandi agiye kubikora nk'umunyamwuga. Hello guys, ni umwana General Benda. Murabona ko ndi muri practice, ngiye kubanyurizaho akantu gatoya mu nguri ukuntu ibintu bimeze, sibyo? Atangaza ko imbyino nyinshi abyina aba yongeyemo ubuhanga bwe n'umurava akura mu buryo akunda kubyina n'urukundo abantu bamufitiye. Ubu ngubu tuvugana afite post zigera kuri 24, aba followers bangana n'147,474, we akaba akurikirana abantu bangana n'1,282 kuri Instagram gusa. Kuri TikTok, aho abantu benshi bamumenyeye bakamukunda cyane, afite like zingana na miliyoni 6.5, akaba akurikiranwa n'abantu bangana n'287.600, we akaba akurikirana abantu bangana na 72 gusa. Bidatinze haza gufungura urubuga rwa YouTube, ho akaba hafite aba subscribers bangana n'48,000 kuri video 29 gusa. Uku gukurikiranwa cyane kwa DJ General Benda byatumye yamamariza amakampani menshi atandukanye, harimo nka Wina aheruka gusinyira contrat we na Rocky Kimomo. Kwamamara kwa DJ General Benda avuga cyane ko byamugoye, ariko nanone bikaba byaramuhaye umugisha kuko imbaraga ze zose zitigeze zipfa ubusa. Everyone, it's my birthday. Muri iki gitondo ahagana mu ma saa sita z'ijoro mu kadomo, tariki 11 z'ukwa munani, nibwo imyaka yari asanganywe hiyongeyeho umwaka umwe. Amagambo menshi yabwiwe n'abantu benshi, abamukurikira ndetse n'ibindi byamamare bigenzi bye, abamwifuriza isabukuru nziza, guhirwa mu minsi isigaje ndetse n'ibindi. Abantu benshi baje gutungurwa n'amagambo umukunzi we yamubwiye akomeye cyane, dore ko abenshi babatega iminsi ngo imvura izagwa ngo ibyondo bizemo bisambagurike, ariko bo bakomeza kwerekana gukomera k'urukundo rwabo n'imbaraga nyinshi bafitanye. DJ General Benda akimara gushyiraho amafoto meza cyane ku rubuga rwe rwa Instagram, Shakira K nk'umukunzi we yateruye amagambo meza ati: "Uyu munsi ndi kwishimira umugabo ufite umwanya ukomeye mu mutima wanjye. Ntabwo uri urukundo rw'ubuzima bwanjye gusa, ahubwo uri inshuti magara yanjye ikomeye. Uyu mwaka mushya uzakubere umugisha, amahirwe yo kugera ku nzozi zawe agwire. Warakoze cyane kuba uhari buri gihe ku bwanjye, kubw'urukundo rwawe. Kukugira mu buzima bwanjye ni umugisha mwinshi kuri njye, mpora nshimira Imana. Imana iguhe umugisha kandi urambire kubona ibyiza. Isabukuru nziza mukunzi, ndagukunda kandi ibihe byose." Aya magambo yakoze benshi ku mutima aho yageze saa tanu. Ndavuga iyi post yamaze amasaha 11 imaze kugira like zigera ku 147. Niba nawe ufana DJ General Benda, ukaba wifuza ko yagera kuri byinshi cyane mu myaka asigaje, nawe ba umwe mu bantu bamwifuriza imigisha myinshi ituruka ku Mana. Don't forget to subscribe, like, share and comment. It's Wonderful, Wonderful, Wonderful TV again and again.